Biteze Ni sawa. meze bon Meze bon. ongera akajwi ariko nk'umuhanzi nyine meze fresh ya tugusanze hano rero ngira ngo ni ku kazi ko ndabona iri mu ntebe idasanzwe kuko ntiyaba ariyo mu rugo Ni ku kazi. ya hanyuma amakuru yawe Amakuru ni meza. hanyuma uratutangira ubwira abakurikiye ikiganiro imibereho myiza y'abaturage se umuhanzi mucyo aririmba umuraperi ukina filime ukina amateatere ibintu byifashe bite? Okay. Murakoze mbere na mbere tubanje kubashimira ko mwaje kudusura. Amazina yanjye mu busanzwe nitwa Ingabire Fanny Cadette Bizoza. Abandi umukobwa. Ikindi kandi nkuko bivuze aha ni ku kazi. Ego. Ya uri muhanzi mu biki rero? Kuko abantu bakurikirana ikiganiro imibereho myiza y'abaturage bari kwibaza ati ese noneho DJ Sam umukobwa mwiza gutya umuhanzi mu zihe ndirimbo bimeze bite muri rusange nyine ngire ngo uratubwira kuko ngira ngo abakurikirana iki kiganiro utabasha kukibona nta handi ahita ajya kuri YouTube yitwa Umwimerere Official akakihasanga akabasha gukora subscribe kugira ngo arusheho gukurikirana ibihangano cyangwa se amakuru y'abasitari agiye atandukanye. Okay, nkuko nabivuze ndi umukobwa ndi umuhanzi mu bintu bijyanye na filime ndetse na theatre. Hanyuma nkuko wari ubivuze nkaba mbarizwa muri kampani yitwa Umwimerere Official. Yego. Hanyuma tugiye kuri kariyeri yawe rero none muri rusange reka twimbikire hasi impano yawe yo gukina filimi yaje ite muri rusange? Nkiri umwana muto numvaga naba umu actrice just mu bintu bijyanye n'amafilme ariko abantu bamwe na bamwe ku mashuri bakajya babimbwira bakambwira ati ufite impano idasanzwe wayikoresha kugira ngo ubashe kwerekana ubutumwa bwawe. Hanyuma rero ku ma high school guhera primaire nkajya nkina ibintu bijyanye na theatre ariko ntaramenya ko ari kariyeri yanjye cyangwa se ko ari impano yanjye ishobora kuzantunga. Hanyuma rero nibwo naje gufata umwanzuro ndavuga ngo reka njye mu kademi kitwa Ireme. Abatahazi bakorera Kimironko. Hanyuma nibwo nagiyeyo nza guhura n'umutipe umwe akaba ari nawe urimo kunganiriza yitwa Sami, DJ Sami. Hanyuma abona nyine ubushobozi mfite, abona nyine impano mfite muri njyewe, ambwira ko byashoboka ko nzagera ku rwego rwiza kandi rushimishije. Hanyuma rero naje gutangira kariyeri yanjye. Yes. Kugeza aho ngaho aho umaze gukina mu Umwimerere Official umaze gukina filimi yihe uri gukina izihe filimi muri rusange ubu ngubu? Kuba kunda gukurikirana cyane YouTube channel hari filime natangiye gukinamo yitwa Ihwa. Niyo ubu ngubu navuga ko ariyo ndi kugaragaramo. Hanyuma hari n'indi irasohoka vuba cyane muri iyi minsi nayo iri mu nzira ariko Ihwa niyo fondation ya kariyeri yanjye kuko niho umuntu ushaka kunkurikirana umufans inshuti abavandimwe niho mwambona. Yes. Hanyuma muri rusange ubona ko babyeyi nk'umukobwa mu by'ukuri byakundaga cyaba mu rugo uracyafite ababyeyi ubona byarakoroheye kuza muri kariyeri ya sinema muri rusange? Okay, navuga ko tukiri aho ngaho ku bya kariyeri mfite ababyeyi bashyigikira impano y'umuntu ariko ntabwo byari byoroshye kumvisha umubyeyi ko ugiye kuba umu actrice
muri sinema kandi harimo benshi bayirimo tugiye gusangamo, ntabwo byari byoroshye, ariko uko ugenda uganiza umubyeyi gake gake agenda yumva amahitamo yawe. Ariko kugeza ubu ngubu barabyumva. Muri rusange ni iki wumva wibwiriye abandi babyeyi usanga babuza abana b'abakobwa cyangwa se b'abahungu uti biriya bintu wibijyamo ni bibi, ni buraya, ni iki? Mwana wanjye ni iki wumva wabwira ababyeyi muri rusange? Navuga ko izo mpungenge ku mubyeyi uwo ari we wese arazigira, kubera ko kujya muri sinema, yaba ari muri sinema yaba ari mu sinema harimo udusate twinshi, ariko kuvuga ngo ugiye kuba umukinnyi wa filime cyangwa se théâtre ku mukobwa ni inzira igoye kandi irimo amahwa menshi. Rero biba bigusaba guhagarara kigabo, ugashikama, ukarwana kugira ngo ugere kuri cya kintu cyawe wiyemeje utiyandaritse, cyangwa se ngo ube watatira igihango nyine wagiranye n'ababyeyi ko utazabakoza isoni ibintu nk'ibyo ngibyo. Navuga ko biragoye kandi iyo uje nyine uri usamaye ushaka kwita ugera kuri cya kintu vuba, byange bikunde hari ikiguzi uri butange kugira ngo ukigereho cya kintu. Ariko ababyeyi nababwira ngo nibafungurire abana amayira, hanyuma babafashe kugera kuri cya kintu cyabo, babafashe no kubumva, bakomeze bakurikirane kariyeri yabo. Yes. Ese Kade, kankwibarize, winjira muri iyi industry cyangwa se mu buryo bwo gukina filime, by'umwihariko umukobwa mwiza kandi wajemo n'ubundi ukurikiranwa n'abahungu cyangwa gusaba urukundo, kugeza ubu ngubu ubona aribwo abahungu biyongereye cyangwa se n'undi biracyari kwa kundi? ntabwo navuga ngo byariyongereye cyane ku rwego rwo hejuru cyangwa se byaramanutse cyane, ariko navuga ko iyo umuntu akubonye urimo gukora interview cyangwa se urimo kwakitinga, hari abahita bashaka nimero cyangwa se agashaka intumwa kugira ngo bakugereho, ariko biba bigusaba guhagarara kigabo, ugashikama, kuko iyo witaye kuri ibyo ngibyo na papasi yawe kugira ngo ugere kuri cya kintu ibipfuye ntabwo iba igikomeje. Yego. Umukobwa w'umunyabwenge. Hanyuma dusa nkaho twerekeza ku musozo, urasaba iki abanyarwanda, urasaba iki inshuti zawe mu buryo bwa kariyeri yawe urimo, cyangwa se nyine bwawe uri gucisha ubutumwa muri rusange? Ikintu cya mbere ndasaba abavandimwe banjye, abo tuvukana, ndasaba mama, ndasaba papa, ndasaba abavandimwe, inshuti, ko mwagerageza mukadutera inkunga. Support yanyu irakenewe, shares, subscribe, like, kugira ngo tubashe natwe kubaho, kuko dutunzwe n'uyu mwuga. Rero nimba tutariyandagaje ngo tujye kuba maraya mu muhanda cyangwa se tube twagenda gukora ibindi bintu bibi, tugahitamo gukora umwuga runaka umwe, rero nibadufashe badushyigikire. Muri rusange nakubwira ko turi gusoza, mbwira ijambo rimwe rero sasa. Nigeze kubaza ku by'abahungu ngo bari kugukurikirana cyane. Ufite fiance? Mufite? Yego. Ni bamwe mu bahanzi bemeye ko ufite abakunzi, ubundi abandi bose bitera utwatsi. Arahari. Reka ngushimire ngo bakurikirane ku mwimerere official nyine, babashe gukora sabo kugira ngo barusheho gukurikirana bimwe mu bihangano byawe bigenda bicaho mu buryo bwa filime. Urakoze cyane. Nawe urakoze.